Bitch you've been seeing. Kiriya kiraya cy'ikibeshu burimo uragenda urebana nacyo buri munsi, kiri gutuma ugenda uca inyuma, ngo kiriya kibeshu, jya kure yanjye nkwiyame, nkwiyame. Agafilime karacyajyayo, ngo jya kure yanjye nkwiyame, ngo nkwiyame. Byacu bidatinze bagenzi, muri ako kamwanya umusore yarambara aragenda. Umusore ukuntu yagiye ahinduka ahinduka, agenda arushaho bagenzi kutabera mwiza umuryango, kandi umuryango atashatse kubera mwiza, uno muryango wakomeje gushaka kumubera mwiza. Uyu mugore atigeze ashaka gukunda. Where are you going? Urimo urajya he muri aya masaha, mugabo wanjye? You haven't slept home for 3 days. Ugiye kumara iminsi igera kuri 3 utaryama hano. You only come. Ikintu kikuzana, nuraza ukambara imyenda, ugakaraba, ugahindura, ubundi ukongera ukagenda. Uba ujya hehe? Umbabarire, yenda niba ari amakosa naba naragukoreye, umbabarire. Ndagukunda nawe hehehe, kunda abandi, gerayo sike nkunda jyewe. What about the cleaner? Cya kindi cyoza hariya ntabwo cyo gikunda, ko aricyo nakubona nyiri kugitonora za avoka zacyo. We already talked about this before. Ibi twabivuganyeho kuva na kera na kare, nakubwiye ngo This to me. Ibi byose urabinkoreye iki? After everything I have done for you. Nyuma y'ibyo nagukoreye byose. Ukojeje agati mu ntozi, wankoreye I want you home. I ibiki? Gabo, ndi umugore wawe. I have every right to know. Mfite buri burenganzira bwose bwo kumenya arimo urajya. And if I say I want you home, Niba nkubwiye ngo ngukeneye mu rugo, mba nagukeneye mu rugo nk'umugore wawe. Umugore, uravuze, uravuze kuva wabaho, uravuze. Yaragiye ngo uravuze kuva wabaho, uravuze. Murajye mureba rero ngo wa wundi udukorera amasuku, niba umbwira ko nkunda, mukunda gute? I can't believe he's doing this to you. Umuntu ahaze ntabwo abaza ukuntu inzara iryana. Hari umurezi, nako hari inshuti yanjye, urumva, yajyaga imara kurya igahita ivuga ngo igikoni bagitwike nkaho ejo kitazongera gusonza, urumva? Rero kubera nabahaga imiziki myinshi cyane, ntimwamenye ko igihe nzabateguza, nzabafata umwanya nk'uyu nguyu kugira ngo mbakorere ibintu bizima, ariko nanone mbicisha akantu k'inzara mo gake, mubibone mubishaka. Ubu rero niyo gahunda twari turimo, ariko isa nk'igeze ku musozo. Ndabamenyesha ko tumaze umwaka tudasohora indirimbo, kandi ikintu kirenze dukora ibitaramo. Nabyo mbabwiza ukuri, ubuzima ni bwiza. Ubuzima bwose tubukesha umukuru w'igihugu cyacu, His Excellence. Gahunda nta yindi, nongera kubabwira ko gahunda ari ku gipfunsi. Babwire iri ku gipfunsi, ubuzima. Jya hepfiriya kuri rwa rwondo akaruribata. Dore ngabo Carolina rwose, dore ngabo. It's okay. Oya, ntacyo bitwaye Carolina. Mike, ndagusabye ku izina ry'Imana, genda ikinyihorere kandi kindege ku izina ry'Imana, nikinankoreho kinamfata fata. What's wrong? Mwese bigutwaye iki buriya ko nkoze ku ntuza kuri puncence? Ubaye iki? He, ubaye ikira? Aka gafilime yageze ntabwo mbere kuba wakareba uri kumwe n'umwana mutoya. Cyari gihagarare kirekire ku izina ry'Imana kunkorakoraho. This is so Ibi bintu ntabwo ari byo gusa. Oya, umusore kandi sha, umusore urimo uratereta inkumi kugira ngo ayemeze sha, asora ibijwi bye mu gituza tuza, ukagira ngo ni intuma y'intungura, ukagira ngo ni inuma y'intungura. Mani ugezeyo hasi kigezeyo kandi kandi igiye kirahageze, kigiye kukiribata kandi giye kandi ndacyanze kandi igiye ntabwo ari byo. Agafilime karakomeje. It will never. Biriya byabaye ntabwo bizongera kuba habe na gato. In fact, you should block my number as well. Nimero yanjye rero uyisibe, nimero ndaza nkuboroke ahubwo. Hey, don't forget to block me in your mind as well. Ntibagirwe no kumboroka muri brain yawe, mu bitekerezo ndimo, ariko nawe waramfashe. You really know how to make a woman happy. Ku izina ry'Imana uzi uburyo washimisha abagore, mana we. Hey, my wife is here.